Usibye kwihangana, ukaba ubasha kubona no gusenga. Gusenga konyine yuko ushobora kukuvana muri ibi bihe turimo. Njye ntushobora kunkura ku nzoga, ntabwo ariho wenda bashobora kuba barandogeye. Njyewe nyitangaza ko ngiye gusohora répète, ibibazo nibwo nabibonye, ntabwo mbabeshya. Nibwo nabibonye, ngira ngo ni imvura irimo iragwa, man. Bari inyuma, man, ndabaza abantu bose ba Booster bose babaga bari inyuma, bose bari kunywa amayoga naguze, turi kurya umuceri naguze amafaranga hara, nta muntu n'umwe bikoragamo usibye njye. Kuva nabura TikTok yanjye, aba baniga bahise bangenda baremereza ibintu, baremereza ibintu, baremereza ibintu, baremereza ibintu, baremereza ibintu. Nari nagiye mvugisha ba Divine, mvugisha ba Titi, mvugisha abantu bose, man, b'ababyinnyi n'aba Evidox, sinzi niba mubazi. Ndababwira, ndabakene muri video.